gira vuba sigira ntabwo uri kumva maze agatsinda gihe maze kurambirwa n'agasuzuguro kawe Kwisha wa kintu yewe meze nabi byataye asire ngwino nkwa karifuti nkugeze araragura ari kurangurira ibiryo ma byari bigishe wawe sanoro ko kanda gasimana ubuzima ngiye mba naraburenze wane ariko buriya nta kuntu wazaganiriza papa ukamubwiraho ku kibazo cyane buriya garafurere ntibamwaherera umuntu utakimenya n'ikibazo cy'abana be cyangwa wirukanke atarakubona Ujya ubona urugo rwawe rumeze gutya ugira ngo niko izindi ngo zimeze muzana iyo umuzanira maze kaza umuntu akarekwa muri uwo muntu ukamurera cyane rwose mbese ko ari umwana w'undi n'uwo yewe kajewe ako mani wowe uranamenze buri gihe diyama ya ahubwo ndaje nkwereke ntazongera kwiga muri kuru yacu tuzatwiga twenyine hano muri natire azagenda yigane n'abakunda ikura nahigaragara wampaye rwanda aba nawe ndabona inyama y'abapolisi imereye nabi gahambere ya gitorosi yawe ufite uyishyiraho inyanya gusa ngiye haranwaraho ibintu bya kizungu cyangwa utwaraho imyanda y'abakiriya ahubwo n'ubundi uri kurya ku ipura yanjye niyo waba umenya ibyawe asagiye kumfata ndabona amasaha akazi agiye kugira nanjye nta kibazo ndaje muri hanjye ntabwo wagendera mu kazi yanga amasaha agiye kumfata ngiye kwitegura njye ku kazi ariko rero nawe usigaye warahugiye mu kazi ntabwo ubasha kukubona akazi kabaye kenshi ntabwo bikora ko ngukunda nubwo ugira mu kazi ariko ndagutekereza uri mu mutima wanjye reba hano yo uracyari mwiza nka kera nikurambagiza tukiri mu myaka y'ubutoya none dore turakoze turashaje ubundi nari nsanzwe ngukunda gusa kidobye yajemo abandi babanza kwitambika ariko nta kizambuza kugukunda nanjye naragukundaga ariko hahise sinashaka kwamenya kuko rimwe na rimwe hari igihe ahahise rijya gusigamo igikomere cyo mu mutima ariko ndakeka ko ntabwo kikirimo kimara kuza mu buzima bwanjye bwahise buhinduka ibikomere byose natewe sinashaka kwibuka ahahise warabihanaguye nanjye nzakomeza ngukunde kandi nzakwereka urukundo ruhagije tuburisha umutima wawe urakoze cyane ndagushimiye dore ko hano hanze turi intangarugero mu bantu bavuga ngo urugo rwubatse neza uzambabare n'ibizabe byanyu bavanga ururara rushya bwacya rukazima ni ukuri ndagukunda rero nanjye ni uko ubwo rero tuzi umutima turi kumwe kandi sinzakubabaza ndabikwijeje burya ibikorwa by'umuntu bigaragaza urukundo murakoze iyi amasaha aramfashe amasaha kujya ku kazi reka ngiye vuba ngire
ntabwo wagenda utanyweye icyayi. nta kibazo reka ngerageze gatoya. Okay. Ariko anko buriya nta kuntu wazaganiriza papa ukamubwiraho ku kibazo cyanjye nyine wowe buriya ko mbona kumva. Nibyo ukimara kubibwira nanjye nabigizeho ikibazo, ngomba kubicaza mwembi na mama wawe mwese tukareba uburyo twakiganiraho. Shaka bisaba ukoze pe kuko Mera arambangamira cyane, arambangamira kandi papa ntabwo yapfa kunyizera mbimubwiriye, aba yumva ibyo by'ubwana cyane ko anamukunda cyane, amukunda pe. Oya buriya nanjye maze kubona ikibazo kiri, tugomba kuganira kandi tuzahuriza hamwe imbaraga ikibazo cyawe kizakemuka. Shana kuri uzamufashije pe, uzaba ukoze cyane. Reka ndaje njye kureba papa wawe mbimuganirizeho numve Yego icyo abitekerezaho. Yego. Reka rero rero umwanzi w'ibyiza. nakunda rero uriya turagera urahita wihuta. Imodoka se si nzima, nta kibazo ufite? Imodoka ni nzima kandi nabizi najya kugira mu garaje bimeze neza. Diyama ko nsigaye mubwira ntiyumve nta kintu mva, mbega ngerageza kumufata nka mama we ariko ntabwo abasha kumwiyumvamo, sinzi ikibazo afite. Ibyo ndabyumva, afite ubwo yakoze ndetse n'uko twakoranye, gusa ndamusaba kwihangana ukagerageza numera ku mutima wawe kimuntu wa kibyeyi, akeka ko azajya kwiyumvamo kandi hamwe no gusenga akeka umwana wanjye ariwe wacu azajya kwiyumvamo. Ndamukunda kandi igihe cyose n'ubundi n'umwana wanjye, kuba ngukunda ntabwo byatuma yuko Diyama yamuhaga, ariko undi muntu n'uwabyaye nawe uramukunda cyane. Rero Diyama mukunda cyane cyane nka mama we, ahubwo sinzi ukuntu byazagenda ariko nzakomeza muganirize mwegereza mwenda gusaza. Baba bataramuroza? Sha byanashoboka, byashoboka kuko mbona rwose uriya mugore atuzi. Ngiye kujya nganiriza papa wawe cyane, niba ngombwa kuzamuhamagariza n'inama y'umuryango. Sha wamukoze kabisa, wamukoze kuko njye nta mwanya njya mbona wo kuganira nawe kuko mba afite n'akazi kenshi hano ngira ngo
hanyuma n'ikibazo cyawe wamaniraho ukakitubwira tukareba ko twagufasha. Njyewe mbona yaramurangije kabisa. sinzi ariko byanashoboka kuko njya mbona abantu baza hano ngo nimba ari abanyamasengesho nimba ari ibiki bakamwangotseho sinzi ibyo baba baganira rero wasanga uriya mugore akorera n'imyuka mibi sinzi. Twakora iki nk'umuryango se kugira ngo turebe nimba uriya mugabo twamufasha? none se nubwo ugiye kugenda twe twanyweye n'icyayi nkatiye amasingizi nanjye ndabyibutse ko ibyo byose ashobora kuba ari kumwe na se wabo sinzi impamvu ko ise wabo batarimo kuvuga ngo tujye mu kazi. none se nimba bari kumwe bivuga ko batanywa icyayi. Diyama mwana wanjye Diyama uzi ko barimo baguhamagara? Sha buriya ni papa agiye kujya mu kazi kugira ngo dusangire icyayi buriya akanjye kumureba numve ibyo ambwira. Wamwitaba ukumva icyo gushakira? Yego sawa buriya turongera tuye bakamuha. Sawa turasubiye. Nari mbitabye. Yeah, good morning. Morning. How are you? I'm good. Sane wowe wicaye icyayi. Yama, nditeze. Bisama. None kare waje kubitegura mu cyari cyagenze gute? Sha nari kwiganura ariko mbona ntameze neza. Ubaye tse warwaye. Sha numva turimo kunjyamo gake ntangiye kumva nawe. Rero cyari amahoro umunsi ntabwo ndi bujye ku ishuri. Ese ikihe kibazo se kitamutegeka? Ndumva ntameze neza. Amasomo yo bari gusigara barayemeza online. Buriya garafu rero ntibamwaherera umuntu utakimenya n'ikibazo cy'abana be ugomba kugerageza nkamuganiriza byanga bikunda iki kibazo turagifatira umwanzuro. Sawa ndabona amasaha yamfashe ngiye ku kazi. Nizere ko ku ishuri mo kwitwara neza. Yego kwitwara neza. Ibigendanye n'uko tameze neza uyu munsi iruhuka. Bigira ukuntu urayine nta kibazo arize ku mashini yameze neza yakize. Yego meze neza. Sawa bye. Umunsi mwiza. Kamuherekeze rero bakugenda wenyine. Uyu kuzana amata yashize na burenda. Ntacyo ndaza gushyira mu modoka nyiragiza nimugoroba. Yego. Ndabibaza nta kibazo. Bakazi keza. Sawa. Hari ikibazo nashakaga ko tuganiraho. Nizere ko ari ikibazo kigendanye n'akazi muri kampani. Kesi bimeze gute se? Twari twakubuze. Hey. Twari twakubuze igihe twagushakiye. Twagushakagaho amakuru. Yagenda.
twakubuze byashara. byagenze bite? Wese diyama byagenze gute kataje ku ishuri? Nabamubeshye ko bimeze bite se kutavuga? Shangiye muri gutera ikiganiro kuri muri abo bakobwa ngiye murananca buri gihe diyama. Niko se diyama ubwo rero uricaye nawe uraho ngo urarwaye iki? mwese ntabwo ndwaye ntabwo bizi. Ikintu gituma uvuga urwaye gituma utajya ku ishuri ni igiki? Sinakubwiye ko ndwaye umutwe. Mva diyama niba udashoboye kujya ku ishuri iriya myenda mbare irimo wirangije kwifuza ibyo kujya wirirwa wibebeza ahangaha ntabwo bikeneye kubyumva. Mama ariko dufite umukozi. Umukozi wawe ntabwo wakora. Ariko ndarwaye. Urwaye se gituma utajya ku Mu ishuri ndwaye umutwe pe. oya ibyo ngibwo ntabwo ndi kubyumva. Ibyo nibyo uba wirirwa witetesha ahangaha mu gihe twahari mbare rimwe wagiye kugira ngo wagiye kugura iriya myenda gira vuba. Ese telefone zawe ntabwo nyizikeneye ahangaha. Gira vuba se mbare rimwe wagiye umuntu acumuye igikuba. oya gira gucuma iriya myenda nsanga wayirangije kuyigura. Gira vuba vuba. iriya mate twakoze bikomeye bya hatari. Niwe muntu nabonye uzi imibare birenze, niwe ari kudusobanurira. Ntabwo yize gusa Ariko njyewe nzajya kubona wabonye 0% kubera atari ahari yagusobanurira. None ngo diyama hari icyo amaze hano muri kuru yacu. mwese nta n'umwe wandusha nubwo mwirata ngo diyama namwe niwe mwamushingiyeho kugira ngo abasobanurire. Nese ubundi manzi Yes kese. Ngamwe. ubundi ubona diyama ntacyo dufashije muri ino groupe yacu. Ni nawe muntu hano muri karasi urenze ku mibare. Nese undi promere ka nkwibaza ubundi wowe umwangira iki ushingiye ku kimwana mwiza nari birya arasabana mba ngiye ibintu muvuga ngo mwangira iki ngo nari birye ngarasabana mufate ko mwanga ngenda mwanga 100%. None se ubundi iwanyu muradikanyije umwangira iki? Kuki si ngiye rwose uramukobwa numva amaraso yanjye rwose adakorana nawe mba mbona kiyemera ukuntu karebera umuntu mu buri nete noneho umva niba ubu wa mbere ku kigo ibintu nk'ibyo rwose ndamwanga 100% kandi sinzarikira kumwanga. Munsi yo ni impamvu mbabarira kujya kunze kuza. Akubundi uriya mukobwa si umusazi burasa njyane yebaye. Ahubwo ndaje nkwereke ntazongera kwiga muri kuru yacu. Tuzatwiga twenyine hano muri natire azagenda yigane n'abakunda. Reka tunamuca uriya afite urwango rurenze mama. Niba hari abantu afite yanga agomba kuzajya yiga wenyine. Nabona amanota mabi nibwo azemera yuko uriya mukobwa diyama afite agaciro hano muri kuru. Ari n'icyo yaranadufashije rekana nawe. Mureke. Ubwo burandaza kumureba garuka nzaniye bag. Nese ubwo warumeze. Ari meze neza. Yamuduka batuvangiye wa. Bya hatari. Ukuntu tujya tugira ibiganiro byiza hano muri kuru. Ibintu batangiye kuganira by'urwango by'iki twigana ntago ari byiza kabisa. Kuba ntabwo twamuha umwanya ahubwo bikamurabira. Yego. Tuje kuza uraza kubona akanya tuje kujya kureba diyama cyangwa akanya ntago nakabona kabisa naba nkubeshye. Ahubwo ibyaba byiza waza kujyayo iwabo ukamenya ikibazo afite ejo twaburira karasi ukambwira ukuntu bimeze. Katwicike. Bigendere n'ubundi ntawamenya ibyo. Mana yanjye nta yindi mirimo ndi bukore kabisa. Reba nabura kino gikapu. Amarihera. Sema ko kuba wicara wivugisha isura yawe.
ntacyo urimo guhanagura igikapu Guhanagura igikapu cya papa imyenda naguraye gufura soya imyenda ariko mama ntabwo uzi ko ndwaye koko urwaye ndarwaye nshaka twumereye nabi ikintu urwaye cyatumye unanirwa kujya ku ishuri byacitse ibikuba byacitse ngo urarwaye ibyo urwaye se munini ntabwo ntukajya uhora wigize ishyano ryose ubwo iyo ubonye so rero uribebisa ukumva yuko wigize umuntu wa danje nta bintu biri aho ngaho by'ubufatiye imyenda gira vuba se firime mama hano harimo amafaranga manza arayo papa yasize ngo tuze kugura umugati haje umugati se ntiyakubwira ko ari uwuzane yampereza ariko iriya myenda nkeneye kuyibona ifise iravuba vuba kandi nahise mama kuko ubu ngubu sinarimo gukererwa kujya se ko wambwiye ko utari bujye ku ishuri urakererwa kujya ndajya gukora etide n'abana nta bintu bya etide kuri iyo myenda ubundi se uriguriga ngo uzamarire icyo uzatsinde uzagura imodoka indege uzagura ntukajya ubonaho ibintu by'agasuzuguro kenshi cyane ko mbona uba wansuzugura ariko bitebye ko ntabwo musuzugura ntibona ushaka kuzantegeka se urumva ari ukuzigerera gutya ubundi se kare kose urinda uvoma amazi wari uri mu biti wari uhugiye mu biti ujya waraguriye igikapu amasaha yose gira vuba sigirane ntabwo uri kumva maze agatsinda agiye yamaze kurambirwa n'agasuzuguro kawe ubundi wewe mani fata sheri ry'imbere yawe Shaka. kuva wava mu cyaro ntabwo uriga ikinyabupfura